Umuvugo si uko ndata Mucyo w'u Rwanda. Mumpe umwanya njye mu nganzo, mvuge igitera iteka umutima wanjye, mvuge igihimbaza umutima wanjye, guhinda ibyananiye abanyabwenge, bamwe mbona ari benshi baminuje. Nimureke nambuke natinze, nimureke nambuke gitore, nimureke nambuke njye imbere cyane, mbanze nsuhuze buri umwe uri aha, maze abato n'abakuru mbamare amatsiko. Nimureke nivugire imiyoborere myiza, nimureke nivugire ibyiza yatugejejeho, nimureke nyivuge ntacyo nsize inyuma, nimureke nyiratire abatayizi, maze abato n'abakuru bashire amatsiko. Ubuvuzi buraganje iwacu ku misozi hose, sinakubwira, amavuriro iwacu araganje, ubu ntawe ugifata urugendo rurerure ashaka ashavuye agana kure yumva indwara imugejeje ijanja. Gira inka Munyarwanda, gira amata mu rwatubyaye, gira amahoro muri byose, gira ibyishimo muri byose, gira ubwenge buzira ubwana. Soko y'amajyambere mu rwatubyaye, soko y'uburezi bufite ireme, soko y'ubuvuzi bufite ireme, soko ya byose mu Banyarwanda, soko ndatamuco w'u Rwanda. Imiyoborere myiza yatugejeje kuri byinshi, ngiyi imihanda sinakubwira, ngaya amasoko agezweho ya kijyambere, ngaya amashuri abereye u Rwanda, ngaya amashanyarazi mu ngo iwacu, ibyo tubikesha imiyoborere myiza. Imiyoborere myiza yaje iraganza, ubu umutekano iwacu ni wose, ubu amavuriro iwacu ari hirya no hino, ubu buri wese aratekanye iwacu, ibyo tubikesha imiyoborere myiza. Ubunyarwanda twabaye umwe disi, ubu iwacu ntawe ugifata urugendo rurerure, ubu iwacu amacakubiri yaracitse, ubu ntawe ugicura undi akari urutega, ahubwo buri wese n'ijisho ry'undi, ibyo tubikesha imiyoborere myiza. Ninde ukiryama ntagoheke iwacu? Ninde ukiryama muri nyakatsi iwacu? Ninde urugendo rutoroshye iwacu? Ninde udafite amazi meza iwacu? Imiyoborere myiza iraganje, iragahoreho yo karama. Iwacu irondakoko ryaracitse, iwacu ingengabitekerezo irahunga, iwacu buri wese aratuye aratekanye, iwacu buri wese afite ijambo, ibyo tubikesha imiyoborere myiza. Twubatse u Rwanda turarutaka, twubaka umubano n'amahanga, twubaka ijambo ku Munyarwanda, ubu buri wese aho ageze wese arumvikana, twubaka inkingi y'umuco iwacu. Benshi disi bibaza ibanga dukoresha, maze benshi bagashaka kutwigana, gusa ntibibahira kuko Umunyarwanda barusha ibanga, iryo nta rindi ni imiyoborere myiza, umusingi w'iterambere. Erega shenge dufite shinge, dufite leta izi gutekereza, dufite leta ishikamye kandi izi gushakisha ibisubizo Abanyarwanda, bityo tukagira imiyoborere myiza, iragahore yo karama. Nimureke nshime cyane, nimureke ndate cyane, nimureke murate cyane, nimureke muvuge nta soni binteye, uwo nta wundi ni umubyeyi wacu Perezida Paul Kagame, we dukesha imiyoborere myiza. Soko ndatamucyo w'u Rwanda, sugira usagambe, soko y'iterambere muri byose, soko ndatamucyo w'u Rwanda, hora ku isonga. Soko ndatamucyo w'u Rwanda.